Yo disi, ese murabona ukuntu ibi bintu ari byiza? Murabona ukuntu Asifiwe na Ashirafu ibi bintu ari byiza? Urukundo rwabo noneho ubu ngubu rwongeye kuba rwasubirana nyuma y'uko Asifiwe yari yaranze kuba yakumva Ashirafu, yamufataga nk'aho ari mu makosa kuko yari yaramwiyumviye ari kuvugira kuri telefone arimo kubwira umukobwa ko benda kuba bakora ubukwe. Ese ibi bintu muratekereza bizaba byaherera hehe? Ese uru rukundo rwabo noneho rugiye kuba rwakomera ko tubonye ko na mama Ashirafu abashije kuba yakumva Ashirafu akavuga ati mwana wanjye rwose umbabarire ku bintu byose naba naragukoreye, ati umbabarire rwose nanjye ntago yari njye. Reka ngusabe weho ugeze hano bwa mbere ukande subscribe ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugereraho ku gihe. Dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu Geno series, turushaho kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi. Ibitekerezo byanyu nabyo ni ingenzi, ndabasaba kugira ngo mujye muri comment mubidusangize mutubwire uko ibi bintu muri kubibona. Ese muratekereza bizaba byagenda bite guys? Reka mbasabe kandi kugira ngo ntimwibagirwe kugenda mudakanze like hano kuri iyi video niba mwayikunze, mukande like ndetse na share, dukomeze kugenda twungurana ibitekerezo kuri filime yacu.